Mbahaye ikaze muri iki kiganiro nitwa Ismail Mwanafunzi. Mu Burundi hamaze iminsi ikibazo cya peteroli n'ibiyikomokaho. Igiciro cy'iki gicanwa cyarazamutse cyane ku buryo mu cyumweru gishize ku masitasiyo ya essence hari mirongo miremire y'ibinyabiziga bikeneye essence. Bamwe bahagaritse akazi ndetse na bamwe mu banyeshuri bageraga ku bigo bigaho mu buryo bugoranya cyane, abandi bari barahagaritse amashuri. Impamvu zateye ibi ni nyinshi cyane. Uyu munsi ku isaba kenera peteroli biyongera ku gipimo cyo hagati ya rimwe na rimwe n'ibice bitanu ku ijana buri mwaka. Ibyo bigatuma niba nta gihindutse mu myaka icumi uhereye ubu bizasaba kwacukurwa miliyoni mirongo itanu z'utugunguru buri munsi bitagaragaraho zizava. Miliyoni mirongo itanu z'utugunguru ku munsi ni inshuro eshanu za peteroli ya Arabie Saoudite, bikaba inshuro eshanu z'umusaruro w'Uburusiya. Abacukura peteroli baravuga ko iki gicanwa kigenda kigabanuka buri munsi. Muribuka twigeze kuganira kuri peteroli, inkomoko yayo n'uburyo icukurwamo. Uyu munsi peteroli n'ibiyikomokaho biri mu bituma tubaho mu buzima bwiza bugezweho. Iri mu byo kurya turya, mu mazu dutuyemo, amamodoka dutwara n'ibindi. Peteroli ni imwe mu masoko y'ibibeshejeho y'isi dutuye. Byagenda bite peteroli yose yo ku isi iramutse ikamye? Imijyi yacu yaba hite? Twarya iki? Imibereho yacu isanzwe yamerite? Reka dukore igisa n'umwitozo turebe uko twabaho umunsi ku wundi igihe peteroli yaba yamaze gukama munsi y'ubutaka. Uyu munsi peteroli irimo gushira ku muvuduko ukomeye cyane, kandi abantu nibo bagomba kurwana n'iki kibazo. Peteroli ikiremwa muntu kivoma mu butaka kuva mu myaka ijana na mirongo itanu ishize. Iki gicanwa gikora byose kandi kikarengera ubukungu. Uyu munsi ni ishingiro ry'imibereho yacu igezweho. Biramutse byemejwe bidasubirwaho ko nta peteroli isigaye munsi y'ubutaka, ku munsi wa mbere leta z'ibihugu zahita zitangaza ko hari ibihe bidasanzwe. Ni ukuvuga ko hari impinduka nyinshi zahita zitangira mu mibereho yacu. Amagana y'abantu bahita batangira kuva mu mijyi bari batuyemo, kuko baba bakeka ko mu yindi mijyi hasigaye agapeteroli gake, bityo ubuzima bukaba bugishoboka. Muri California, ikibaya gicukurwamo peteroli cya Corn River gisanzwe kirimo igice cya miliyari cy'utugunguru twa peteroli, bahita batangaza inkuru itari nziza y'uko bahagaritse ibikorwa by'ubucukuzi. Iyo yose yaba yamaze gushira, byaba ari ikiza mpuzamahanga cyakamye Arabie Saoudite yose. Peteroli ituma imodoka zacu zigenda, indege zikaguruka, igatuma inganda zikora. Peteroli yose iri munsi y'inyanja yaba yamaze gushiramo. Nyuma y'umunsi umwe bibayeho, ibirombe bya Prudhoe Bay, Alaska ndetse na za Nevada byose byaba byakamye. Icyaba cyakamye si diesel gusa, kuko icyitwa peteroli, essence, mazutu n'ibindi byose bifite aho bihuriye n'ibi byaba byashize. Ibihugu bisanzwe bigemura peteroli nk'Uburusiya na Arabie Saoudite byahita bihamagaza amato yabyo atwara peteroli mu nyanja ngari zitandukanye z'isi. Ku masitasiyo ya za essence hirya no hino haba hari imirongo miremire cyane y'abategereje guhabwa essence. Amenshi mu mamodoka mu mihanda yaba arimo akora ingendo zayo za nyuma. Hirya no hino mu bihugu igiciro cya essence cyaba kikubye gatatu, kane cyangwa gatanu. Hose muri Amerika ya ruguru sitasiyo za essence zibarirwa mu bihumbi ijana zaba zirimo gutanga peteroli yazo ya nyuma. Ibi ni nako byaba birimo kugenda n'ahandi hirya no hino ku isi. Hari ibihugu biba byifitiye ibigega bya peteroli bidakorwaho biteganirijwe ibihe by'amagi. Leta zunze ubumwe za Amerika zifite miliyoni 725 z'utugunguru twa essence zibitse mu bubiko idakorwaho. Iyi bashobora kuyikoresha imyaka 40 mu gihe twe twaba twarasubiye mu buzima nk'ubwo mu myaka 150 ishize. Canada yo yaba yamaze kujya hasi cyane. Iki gihugu nta bubiko bwa peteroli kigira. Indege, gari ya moshi n'ubwato byose byaba biparitse, ndetse zimwe mu ngendo z'indege zari ziteganijwe zahita zihagarikwa mu gihe ku munsi wabanje ingendo 50,000 mu ndege zaba zaratwaye 1,000,000 by'abantu bava za Toronto, Montreal na za Vancouver berekeza hirya no hino ku isi. Gusa ibikoreshwa mu bwikorezi bw'ibanze nk'imodoka byaba bikigerageza kugenda, ariko imizigo 115,000 by'ibicuruzwa byaba bipakiye ku bibuga by'indege hirya no hino ku isi. Ibisa n'ibi biheruka kuba mu kwa cyenda mu 2021 nyuma y'ibitero bya Al-Qaeda kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo ingendo z'indege ziva cyangwa zijya muri Amerika zari zahagaritswe. Ahitwa Basking Ridge muri New Jersey habaye umwijima ukomeye, nta muntu n'umwe uzi igishobora gukurikiraho, kandi inganda zibarirwa mu gihumbi zaba zafunze imiryango. Amamiliyoni y'abantu yaba atakigira akazi.
Miami muri Floride ibura rya petrole ryaba ryatangiye kwinjira no mu bindi byiciro by'ubuzima. Ibitaro byaba byatangiye gufunga imiryango kuko nta buryo bwo kujya kuzana imiti bwaba bugihari. Wibuke aha byaba ari mu ntangiriro kuko ibi byose mvuze byaba mu masaha 28 petrole yose yo mu butaka ikamye munsi y'isi. Nyuma y'iminsi itatu i Toronto na Montreal muri Canada haba hatangiye gufatwa ingamba zikomeye zo ku rwego rwa gisirikare. Ibihugu bifitanye ubushuti bukomeye byahita bitangira kugurizanya utugunguru twa peteroli. Kuva Tokyo mu Buyapani kugera Toronto muri Canada, amasoko menshi yabafunze imiryango. Mu minsi itanu yonyine, ubushomeri bwaba bwamaze kuzamukaho 30%. No gukemura utubazo duto ntibyaba bigishoboka. Muri Amerika y'Amajyaruguru, ahenshi muhagurishirizwa ibiribwa haba hafunzwe kuva ikibazo cyatangira. Muri California ubundi buri munsi amakamyo 1000 yerekeza mu bice bitandukanye atwaye imboga n'imbuto zavuye mu mirima azijyanye muri Canada. Kuri iyi nshuro aya makamyo yaba paritse. Ibihugu by'ibihangange nibyo byaba byakozweho cyane. Muri Amerika umuturage umwe atungwa n'ibyahinzwe ahantu hangana n'ikibuga cy'umupira w'amaguru mu mwaka. Muri Amerika nibya buri munsi ku baturage kugera ku masoko y'ibiribwa buri munsi. Kuri iyi nshuro ahacururizwa ibiribwa haba harinzwe n'abasore bafite imbunda. Muri Amerika 30% by'imboga n'imbuto biborera mu maetajeri y'amasoko kubera ubuto bwazo. Kuri iyi nshuro byose byajya bigurwa. Aborozi bajya bareba amashyo yabo bakabona yiyongereye kubera kubura ibyo kuyaha. Buri munsi inka nkuru irya ibiro 45 by'ibyo kurya, ingurube irya ibiro 4. Ibi byose byaba byarangiye. Aya matungo yaba ashobora kuzira inzara. Ingaruka zo kubura kwa peteroli ntizagarukira aha kuko n'umuriro w'amashanyarazi dusanzwe ducana ntabwo warokoka. Amakara gakondo ataraya batwika ahubwo yayanda akomoka mu bintu byitekeye ku ndiba y'isi kuva mu myaka ya kera niwe mwami w'ingufu zitanga amashanyarazi. 40% by'amashanyarazi yose yo ku isi bituruka kuri za santrale zihabwa ingufu n'aya makara. Hari za santrale nk'izi ziba mu Bwongereza zikoresha amakara avuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akazanwa na za gari ya moshi. Buri gari ya moshi izana amakara ashobora gucanira Londres mu gihe cy'amasaha 28. Ariko hatari peteroli izi gari ya moshi ntizagenda. Ukubura kw'amashanyarazi kwakwiyongera ku rukurikirane muri Amerika y'Amajyaruguru. Leta ya Floride niyo yakorwaho cyane kuko Floride yikura amashanyarazi yayo kuri peteroli mu buryo butaziguye. Ibitaro bikomeye muri iyi leta bikoresha za generatori zikoreshwa mu butabazi igihe umuriro ugiye ariko zigakoreshwa na mazutu. Mu bihugu nka Canada bitagira ububiko bwa peteroli, igihugu cyaba gisa n'ikiri mu mazi abira. Abaturage bose baba barwana no kubona ibyo kurya. Nyuma y'iminsi 30 peteroli ishize ku isi, umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi waba ari usigaye ugenzura ibibuga by'indege byose byo mu Burayi. Haba hakorwa byose bishoboka ngo agapeteroli gake gasigaye gakoreshwe mu kugemura ibiribwa. Ibihugu byose byizeye ku bushuti na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byaba bizitegeye amaboko ari nako hashaka uburyo bwo gusohoka muri ibyo bibazo bitoroshye na gato. Muri Amerika y'Amajyaruguru amashanyarazi yaba yatangiye kugaruka mu duce tumwe na tumwe bitewe n'uburyo buri gace gafite bwo kwishakira umuriro, ariko ibirebana no gucanira nk'umujyi wose ntibyaba bigishoboka kuko guhererekanya umuriro ntibyaba bishoboka, ahubwo buri karitsiye yaba yicanira ukwayo mu buryo bwayo. Muri Floride aho igice kinini cy'amashanyarazi aturuka kuri peteroli mu buryo butaziguye haba hakiri mu icura burindi. Gari ya moshi zaba zikiri mu mayira n'izaba zigemuye ibiribwa mu mijyi imwe n'imwe aho abaturage bashonje, ariko izi ngendo nazo zaba zirimo gukabanya agapeteroli gake kari gasigaye. Imodoka zisanzwe ari nk'ikimenyetso cy'ubuzima bworoshye muri Amerika y'Amajyaruguru zaba zatangiye gutorera umugezi muri za parking, nyamara ibihugu bikeneye amamodoka kuko ibikorwa remezo byabyo byubatswe mu buryo bigomba kubamo amamodoka. Abenshi mu batuye Amerika y'Amajyaruguru batuye mu nsisiro ziri hanze y'imijyi minini kandi bibatunga byose bigomba kuva mu mijyi. Ibihugu bibeshwaho na peteroli byaba bidasiba gushakira hose icyayisimbura. Muri Canada na Leta Zunze Ubumwe za Amerika abahinzi bahita batangira guhinga igihingwa gishya. Ubusanzwe abahinzi benshi muri ibi bihugu bihingira imboga n'imbuto, ariko ubwo bahita batangira guhinga soya. Amavuta ava muri iki gihingwa ashobora gukurwamo ibimeze nka peteroli bishobora gukora akazi kayo. Mu burasirazuba bwa Canada ho banafite ubundi buryo bahangana n'iki kibazo kuko ibigori bishobora gukorwamo icyitwa ethanol ishobora kwatsa moteri za essence.
Ethanol yamaze kugaragaza ko ibi yabishobora kuko n'ubu tuvugana mu mihanda ya Rio de Janeiro muri Brazil hari imodoka zitwarwa na ethanol ariko yo yavuye mu bisheke. Hashize amezi atanu peteroli ibuze ku isi. Muri Amerika y'Amajyaruguru amaze atanga ibyo kurya ku baturage baba babigura n'amaze abitanga ku bababaye yaba yaramaze gufunga. Imirongo miremire yabimaze kuba kamenyero ahategerwa imodoka. Ibyo kurya bigezweho byaba ari amatayifu, umuceri n'ibigori byaba byaramaze gusimbura imboga n'imbuto bivuye mu mirima vuba. Amakamyo agiye muri ibyo kurya, amakamyo ashinzwe ubutabazi n'izindi modoka zikora akazi karebana n'ubuzima bw'ibanze zo zaba zemerewe guhabwa peteroli kuri za station. Imihanda mu bihugu yabirimo ubusa. Mu gushakisha izindi nzira zo gukemura iki kibazo hatangira kwitabazwa ibyo dusanzwe tujugunya mu gushaka imibereho. Ubusanzwe buri mwaka makamyo 2027 ava mu mujyi wa Toronto yikoreye ibishingwe n'imyanda bijyanywe mu bimoteri hirya no hino mu gihugu. Ariko ibi birakorwa ubu nyine hari peteroli. Nyuma y'ibura ryayo gutwara ibishingwe byaba ari ukurengwa. Abaturage benshi peteroli iramutse ishize ntabwo bategereza igisubizo cya leta kuko yifashishijwe ibihingwa nka soya byavamo ethanol. Hari abaturage bamenya kwikorera peteroli ariko ikoreshwa ku modoka zisanzwe zinywa mazutu gusa. Mu karere kose ka Amerika y'Amajyaruguru hatangira kujya hasarurwa inshuro ebyiri za soya kuyajya gisarurwa. Aka karere kajya gakora litiro miliyari ebyiri za mazutu ivuye muri soya buri mwaka ariko iyi ni rimwe ku ijana iyo bakoreshaga buri mwaka mbere y'uko peteroli ibura. Ibigori nabyo ubundi ni igihingwa gisanzwe gihingwa mu gihe runaka ariko kuri iyi nshuro nibyo byahingwa byonyine hatarebwe ngo ni mu mpeshyi cyangwa mu itumba. Kandi kurya ikigori byajya bifatwa nko kwangiza kubera etanoro yagikorwamo. Usibye ibikoresho by'ibanze byabura kubera ibura rya peteroli, hari n'ibindi bikoresho byatangira gukendera. Mu bitaro byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakoresha hejuru ya miliyoni 15 z'uturindantoki twa kawucu mu mwaka. Ama jacket abaganga bambara ndetse n'imiti nabyo birimo peteroli. Ibi bidahari hari ama mikrobe n'ubundi burozi bwo mu bitaro bukwirakwira vuba. Muri ibi bibazo byose abantu baba bakiriho mu mijyi minini ariko hari ikindi cyago cyahita kibibasira. Buri mwaka ahantu hahurira amashanyarazi henshi haraturika kandi hagateza inkongi z'umuriro zikomeye muri New York. Hatari peteroli, ibyago bitoya byashoboraga guterwa n'izi nkongi n'iturika ry'amahuriro y'amashanyarazi byateza ibibazo bikomeye kuko nta butabazi bushobora kuboneka. Ibi ntago ari byo byago byonyine. Tekereza igihe cy'itumba mu Burayi no muri Amerika hatari peteroli. Aha abantu baba bategetswe gufata ibyemezo bikomeye, kuguma mu migi irimo inzara n'ubukonje bukomeye cyangwa guhunga. Ibura rya peteroli ryateza abantu guhunga nk'abahunga amasasu kandi benshi bahunga bamanuka mu gice cy'isi yo hepfo ahatabura ubura n'ubukonje bukomeye. Ibihugu bya Afrika byakwakira abanyaburayi n'abanyamerika benshi bahunga ubukonje bukabije bwaba burimo kubi wabo. Mu migi y'Iburayi na Amerika ama miliyoni y'amamodoka yaba yuzuye mu mihanda yaratawe na banyirayo. Nta baturage, nta byo kurya, nta peteroli. Imijyi y'Iburayi yabisigaye yuzuye ibirundo by'urubura gusa. Mu byaro by'Iburayi naho ntibyaba byoroshye kuko haba hari abanyamujyi benshi baba barahahungiye kandi n'abanyacyaro kubera guhahira mu mijyi ahaba nta modoka zihari. Niyo zahaba kandi nta duka rifunguye mu mijyi, nko mu cyaro haba hari inzara. Hashize umwaka umwe peteroli ibuze ku isi. Mu bice by'Uburayi na Amerika haba hari inzara imeze nk'iyajyaga yibasira ibice bimwe bya Afurika. Ibihugu bimwe byari byizeye kuzahabwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika peteroli byaba bimaze gukuraho amaso. Mbere icyambu cyo mu burengerazuba bwa Amerika cyanyuraga hamba kontineri 55,000 by'ibicuruzwa buri munsi. Ni hafi miliyoni 2 za toni z'ibikoresho n'ibicuruzwa. Kuri iyi nshuro nta n'umuntu wo kurinda icyo cyambu waba ukihabarizwa. Ubucuruzi mpuzamahanga ntibwaba bukibaho. Bya binyabiziga bikoreshwa mu gihe cy'amage nka za ambulance na za kizimyamoto nabyo byaba bisigaranye aka essence gake cyane kandi byinshi muri byo ntibyaba byarakorewe kujyamo ikindi gicanwa nka mazutu ikomoka ku bihingwa. Usibye ko nubwo ethanol ishobora gukemura bimwe mu bibazo, itaba ishobora gukemura na 2% by'ikibazo cyaba kiriho ku isi. Iyi ethanol ituruka mu bigori nayo yagera igashira kuko za Leta z'ibihugu zaba zitegetswe guhitamo kugaburira abaturage babye ibigori cyangwa kubicisha inzara
ibigori bigakorwamo ethanol. Gusa Canada na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zaba zigifite amamiliyoni y'ibigega by'ibigori byo gukuramo ethanol, nubwo n'abingano yayo itasubiza amamodoka yabo mu mihanda. Ibura ry'amamodoka mu mihanda kubera ikibazo cya peterole hari ibindi biremwa byacyungukiramo. Buri mwaka amagana y'amamiliyoni y'inyamaswa azira impanuka zo mu mihanda. Kuri izi nyamaswa uyu waba ari wo mwanya wo kwidegembya no kwimuka ziva hamwe zijya handi ku rwego zishaka. Aya mahirwe kuri zo byaba ari ibyago bikomeye ku nyamaswa zororwa zisanzwe zitunzwe n'abantu. Amagana y'inka n'ingurube byaba yaramaze kubura ubuzima. Mu bice by'icyaroho ejo hazaza haba harimo kurushaho kugenda hasa no mu myaka ya kera. Abantu bahita batangira kujya bahinga ibyo birira gusa kuko kugurisha byaba bitangiye kugenda byibagirana, ariko no mu mijyi bahita batangira gushaka uko bajya bahinga. Abantu batangira kujya bakoresha bimwe mu bikoresho bigeze gukoresha bakabijugunya. Buri mwaka hakoreshwa peteroli nyinshi mu gukora masak plastike cyangwa se za papier aluminium n'ibindi, kuko buriya plastike ikorwa mu byitwa nafta biba byasigaye muri peteroli yacukuwe. Igihe peteroli yaba yarashize ku isi, buri kiza cyose cyaza cyahitana imbaga. Niba wibwira ngo wakwihunikira peteroli yawe ku giti cyawe, nabwo ntibyashoboka. Niyo waba warabitsaga essence gake mu kajerekani, hari igihe cyazashira ntikabe hari icyo kakikumariye, kuko nyuma yo kumara igihe kinini essence iteretse ahantu, ibihe bihindagurikiraho igihe hegatakaza ubushobozi bwo kuba yakwatsa moteri ku buryo umwaka umwe uhagije ngo essence yawe ntibigifite ikikumariye. Ishira rya peteroli mu butaka ryaba risa naho icyaduhuzaga twebwe abatuye isi cyaba kivuyeho. Byasa naho buri wese agiye kubaho ku giti cye. Hashize imyaka 10 peteroli ishize munsi y'ubutaka, ikintu cyose gifite aho gihuriye no gutanga ingufu cyangwa se umuriro cyaba cyarazamutse mu biciro. Lithium isanzwe ikoreshwa mu gukora amabuye ya radio, igiciro cyayo cyaba cyarazamutseho 300%. Hari abategetsi baba baramaze gusezera ku mirimo yabo. No mu isanzure byinshi byahinduka. Iyoherezwa ry'ibyogajuru ryaba ryarahagaze kuko mu kubyohereza hakoreshwa peteroli, bivuze ko nta gakuru na kamwe twaba dufite ku kirere cyacu. Ibyogajuru birenga 200 by'itumanaho biri mu isanzure byazima, ibindi bigashwanyuka. Gusa ku rundi ruhande, mu isi itagira peteroli, bimwe mu bikoresho byacu bya kera nka telefone zigendanwa na za mudasobwa zashaje, icyo gihe byaba bifite agaciro ntagereranywa. Hari ubwoko bwa za telefone zigendanwa, toni imwe yazo ibirimo garama 275 za zahabu, ikabamo hafi 235 bya cuivre n'ibiro 2.5 bya argent. Aya mabuye y'agaciro arakaze ku bantu badakora ubucuruzi bukomeye. Abantu baba banagura cyangwa se basazura ibikoresho bya kera mu buryo butigeze kubaho. Abantu kandi batangira kujya bajya gusahura mu bimodoka n'ubwato byashaje n'ubuhagaze ahantu peteroli yashiriyeho. Lithium ni ibuye ry'ingenzi mu gukora amabuye ya radio. Amabuye ya radio kandi iki gihe yaba ari amabuye y'agaciro, peteroli bayidahari. Lithium ikomoka muri Bolivia. Isi yose ni hiyikura. Peteroli iramutse ishize, Bolivia yaba ari igihugu cy'igihangange nk'uko tubona Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu munsi. Ibihugu byose niho byajya guhahira. Mu gushaka aho bapfunda imitwe, abashakashatsi bo ku isi batangira gutekereza uko hakorwa indi peteroli itavuye mu bigori, mu bisheke cyangwa muri soya. Les algues cyangwa se bya byatsi biba mu mazi hasi kundi bayinyanja n'andi mazi bishobora kuvamo peteroli. Biriya byatsi byanavamo peteroli kaze kurusha ibindi bihingwa byose bivugwaho kuvamo peteroli. Nyuma y'imyaka 10 peteroli ishize, munsi y'ubutaka amalge yazatanga miliyari 38 z'amalitiro ya peteroli. Nubwo peteroli yaba ingana gutya ariko ntabwo yabihagije kugira ngo indege zisubire mu kirere. Mwibuke iki gihe abanyamerika n'abandi bantu babaherwe nibo bonyine baba bakora ingendo zo mu ndege kubera ko bifitiye peteroli nyinshi bazigamye ibihe nk'ibi turimo kuvuga. Ubundi bwikorezi buke bwaba bukorwa bwaba ari ubwo kugemurira imiti ibitaro n'ubundi bwikorezi bw'ingenzi cyane. Mu byaro abantu baba bamaze kumenyera ubuzima bwo kubaho nta peteroli, ndetse baba bamaze kongera kwihaza mu biribwa kuko ubuhinzi bwaba ari bwo murimo utanga icyizere. Kuri bo tekinoloji ya kera niyo yabishyizwe imbere kurusha igezweho. Mu mijyi ibikorwa byasaga naho ari mpuzamahanga byaba byarongeye kuba ibikorwa by'imbere mu gihugu. Ahatari peteroli, ubucuruzi bushingiye kwigurana, aho umuntu atanga ibishyimbo bakamuha amasaka bwakongera gutangira kugaruka. Twese twaba twarabaye abantu bigenga kandi bishakira ibisubizo by'ibibazo,
ariko abantu bishwe nibura rya peterole baba bakiri benshi. Hari imiryango yaba yaracitse umugongo. Hashize imyaka 40 peterole ishize munsi y'ubutaka bw'isi. Ikirere cyaba gitanga icyizere cy'isi nshya yamaze kumenyera ubuzima butagira peterole. Mu myaka 40 ishize indege zaba zaragurutse zaba zibarirwa ku ntoki. Abantu baba basa n'abasubiye muri ya myaka ya kera cyane. Moteri zikoreshwa na essence zaba ari akahise. Inganda zakoraga ibijyanye na peterole zaba zarabaye amatongo kera. Ibihugu nka Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Mexique byaba byararuhutse ingaruka zituruka ku yanduzwa ry'ikirere. Muri Amerika y'Amajyaruguru, imwe mu mihanda yaba yarashaje kubwo kutagendwamo n'imodoka. Hari inyubako zaba zarahoze zituwemo n'abantu ubu zaba zaramezemo ibiti bikuru. Ibigaragaza iterambere ry'ubu icyo gihe byaba ari imirimo ihingwamo n'amashyirahamwe y'ubuhinzi. Ahahoze hari amaparikingi y'imodoka za Leta z'ibihugu zaba zarahashyize ubusitani bw'imboga n'imbuto. I New York haba hari igice kinini cy'umujyi cyaba ari ifamu ikomeye cyane, ahandi harahinzwe ibigori, imboga n'imbuto. Kuri iyi shuro noneho New York yabisigaye yihingira ibiribwa byayo. Ikinyejana cya za supermarket cyaba cyaribagiranye. Essence ntiyabikibaho. Ibigega bya peterole ahantu hose byaba byarakamye. Birumvikana mu muhanda haba hakirimo imodoka nkeya, ariko ntizaba zimeze nk'izo mu myaka 40 hakibaho essence. Imodoka z'ubu zipima nibura ibiro 1,800. Imodoka zaba ziri icyo gihe zaba zoroshye cyane kandi zikoreshwa n'amashanyarazi. Moteri zazo ntabwo zaba zikoze mu byuma, ahubwo zaba zikozwe mu bintu byoroshye cyane nka fibre de carbone. Gusa izi modoka zaba zihenze cyane kandi lithium ikoze amabuye cyangwa se batteri zazo cyaba ari ikibazo gikomeye kuyibona. Mu rwego rwo kongera gushyira amato make mu mazi agemura ibicuruzwa bike mu bihugu biri hakurya y'inyanja, hajya hakoreshwa ya peteroli ikozwe muri za alge cyangwa se bya byatsi bimera kundi bayinyanja. Muri Amerika y'Amajyaruguru baba barakoze amamiliyoni ya za moteri zikoreshwa n'iyo peteroli. Alge ubundi zimera mu mazi, ariko noneho zaba zihingwa. Buhoro buhoro ubwikorezi rusange bw'abantu bwagenda bugaruka mu mamodoka akoresha umuriro w'amashanyarazi. Za gari ya moshi z'amashanyarazi zakongera gufungura itumanaho n'ubwikorezi. Imijyi mishya yatangira kongera kuvuka hafi y'imihanda ya za gari ya moshi, ariko imijyi ya kera yaba yararetswe. Peteroli yahinduye ibintu byinshi muri ubu buzima. Mu myaka 150 abatuye isi bikubye inshuro ebyiri hafi eshatu ahubwo. Umusaruro w'ubuhinzi waratumbagiye cyane ugereranije na mbere y'uko iki gicanwa kivumburwa. Ubucuruzi ku isi bwabaye ikintu cyoroshye cyane. Peteroli ishize, iyi si nta wakwifuza kuyibamo. Icyo gihe imijyi yacu, ikirere cyacu, imihanda yacu, nta n'umwe wabimenya. Nsoreje ikiganiro Sobanukirwa cy'uyu munsi. Mbashimiye kuba mwabanye nanjye. Ndi Ismael, mwanafunzi.